Samweli wa mbere igice cya 7. Nuko ab'i Kiriyati-Yeyarimu baraza benda isanduku y'Uwiteka, bayizamukana umusozi bayishyira mwa Abinadabu, maze bereza umuhungu wa Eleyazari kujya arinda isanduku y'Uwiteka. Aho isanduku igereye i Kiriyati-Yeyarimu hashize igihe kirekire cy'imyaka 20, ab'inzu ya Isiraheli yose bashaka Uwiteka barira. Maze Samweli abwira inzu ya Isiraheli yose ati, niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose, nimwikuremo imana z'abanyamahanga na Ashiteroti, mutunganirize Uwiteka imitima yanyu, abe ari we mukorera Musa, nawe azabakiza amaboko y'Abafilisitiya. Nuko Abisiraheli baherako bakuraho Bali na Ashiteroti, bakorera Uwiteka Musa. Bukeye Samweli arababwira ati, nimuteranye Abisiraheli baze i Misipa, nanjye nzabasabira ku Uwiteka. Nuko bateranira i Misipa, bavoma amazi bayabyagira imbere y'Uwiteka. Uwo munsi biyiriza ubusa baravuga bati, twacumuye ku Uwiteka. Maze Samweli acirira Abisiraheli imanza i Misipa. Abafilisitiya bumvise ko Abisiraheli bateraniye i Misipa, abatware babo baherako batera Abisiraheli. Abisiraheli babyumvise bashya ubwoba kubw'Abafilisitiya. Abisiraheli babwira Samweli bati, ntuhweme kudutakambirira Uwiteka Imana yacu, kugira ngo idukize amaboko y'Abafilisitiya. Nuko Samweli yenda umwana w'intama ucyonka, awutambira Uwiteka aho igitambo cyoswa kitagabanije, maze Samweli atakambira Abisiraheli ku Uwiteka, Uwiteka aramwumvira. Samweli agitamba igitambo cyoswa, Abafilisitiya bigira hafi kurwanya Abisiraheli. Uwo munsi Uwiteka ahindira ku Bafilisitiya guhinda gukomeye, arabatatanya, banesherezwa imbere y'Abisiraheli. Abagabo b'Abisiraheli baherako baturumbuka i Misipa, bagerekana Abafilisitiya, babica umugenda babageza i Betikari. Maze Samweli yenda ibuye arishinga hagati y'i Misipa n'i Sheni, arihimba izina Ebenezeri ati, Uwiteka yatuzahuye kugeza n'ubu. Nuko Abafilisitiya baratsindwa, ntibongera kurenga urugabano rw'Abisiraheli. Mu gihe cya Samweli cyose ukuboko k'Uwiteka kwibasiraga Abafilisitiya. Kandi imidugudu y'Abisiraheli yari yaranyazwe n'Abafilisitiya igarurirwa Abisiraheli, uhereye kuri Okoroni ukageza i Gati, n'urugabano rw'Abisiraheli barukura mu butware bw'Abafilisitiya, kandi babana amahoro n'Abamoni. Nuko Samweli aba umucamanza w'Abisiraheli iminsi yose yo kubaho kwe. Kandi uko umwaka utashye yajyaga acuragana i Beteli n'i Gulugali n'i Misipa, acira Abisiraheli imanza muri iyo myaka yose. Akajya asubira iwe i Rama, kuko ariho urugo rwe rwari ruri, agacirayo Abisiraheli imanza, yubakayo igicaniro cy'Uwiteka. Samweli wa mbere igice cya 8. Samweli amaze gusaza agira abahungu b'abacamanza b'Abisiraheli. Imfura ye yitwaga Yoweli, uw'ubuheta yitwaga Abiya. Bari abacamanza b'i Berisheba. Ariko abahungu be ntibagendana ingeso nk'ize, ahubwo bakiyobagiza gukunda ibintu, bagahongerwa, bagaca urwa kibera. Nuko abakuru b'Abisiraheli bose baherako baraterana, basanga Samweli i Rama. Baramubwira bati, dore umusaza kandi abahungu bawe ntibagendana ingeso nk'izawe, none rero utwimikire umwami ajya aducira imanza nk'ayandi mahanga yose. Ariko iryo jambo ribabaza Samweli ubwo bavugaga bati, uduhe umwami wo kujya aducira imanza. Nuko Samweli abitura Uwiteka. Maze Uwiteka abwira Samweli ati, emera abo bantu ibyo bagusabye byose, kuko atari wowe banze, ahubwo ni njye banze ngo nabe umwami wabo. Barakugenza nk'uko bajyaga bagenza muri byose, uhereye umunsi nabakuriye muri Egiputa ukageza ubu. Barankimuye bakorera izindi mana. Nuko none ubemerere, ariko ubahamirize cyane, ubasobanurire uburyo umwami azabategeka, uko azabagenza. Nuko Samweli asobanurira abantu bamusabye umwami amagambo y'Uwiteka yose. Aravuga ati, uku niko umwami uzabategeka azabagenza. Azatora abahungu banyu abatoraniriza gukora iby'amagare ye, no kuba bo kugendera ku mafarashi be, azabagira abasibanira imbere y'amagare ye. Kandi azabatoraniriza kuba abatware b'abantu 1000 n'abantu 50, abandi Azabagira abahinzi be n'abasaruzi be n'abacuzi b'intwaro zo kurwanisha n'ab'ibyuma by'amagare ye. Kandi azatorera abakobwa banyu gukora imibavu no kuba abatetsi n'abavuzi b'imitsima. Kandi azatora imirima yanyu n'inzabibu zanyu n'imyelayo yanyu, ibiruta ibindi ubwiza abiha abagaragu be. Kandi azabaka amakoro y'igice kimwe mu icumi cy'imbuto zanyu n'icy'inzabibu zanyu, ayaha abatware be n'abagaragu be. Kandi azabanyaga abagaragu banyu n'abaja banyu n'amatungo yanyu y'inyamibwa n'indogobe zanyu, abikoresha imirimo ye. Azenda igice kimwe mu icumi cy'amatungo yanyu, kandi muzaba abagaragu be. Maze uwo munsi muzaborozwa n'uwo mwami mwitoranirije, ariko uwo munsi ntacyo Uwiteka azabasubiza. Ariko abantu banga kumvira Samweli, baramubwira ati: biramaze, turashaka umwami wo kudutegeka, kugira ngo natwe duse n'andi mahanga yose, umwami wacu ajye aducira imanza, ajye atujya imbere aturengere mu ntambara zacu. Nuko Samweli amaze kumva amagambo y'abo bantu yose, abisubiramo Uwiteka uko bingana. Uwiteka asubiza Samweli ati: bumvire, ubimikire umwami. Nuko Samweli abwira Abisiraheli ati: umuntu wese nasubire mu mudugudu.